One TV. Turaba kiriye nk'ibisanzwe hano kuri Ox One TV. Uyu ni wa mwanya mwiza tugira ibiganiro byinshi bitandukanye. Hari akajambo muri no minsi sigaye mperaho kamfashije cyane. Jambo Paul handitse aravuga ngo bamwe yabagize kuba intumwa, abandi yabagize kuba abahanuzi, abandi yabagize kuba bigisha. Hanyuma nange umuhungu wanyu yatugize kuba nyine intumwa za rubanda, nkuko byumvikana niko biri. Twe turi intumwa zanyu kugira ngo rwose turi hano kugira ngo mugubwe neza, turi hano kugira ngo mwishime. Uyu ni umwanya mwiza rero turi kumwe n'abatumirwa. Mbere yabyo byose turabakiriye, ari abari hano, ari abari muri Canada, ari abari muri Australia, ariho turi, ari muri Afrika, hose rwose mwisange tugiye kugira ikiganiro cyiza. Ndabizi kuko muri bufashwe. Hari abanyandikiye abantu bamwe batuye hano barambwira ati rwose mukomereze aho tuba tubakurikiye neza cyane. Ngira ngo tunabasuhuza abo bataramu n'abajama bacu bari za Odonga. Umugabo witwa ngo ni William, umushuti wanjye cyane, umugabo ufite urugo rwiza, unanariza ibintu neza cyane. Nitubona umwanya nawe tuzamutumira kugira ngo agire ibyo atubwira. Umutumirwa wacu ni karibu cyane. Asante sana. Natangira mutwibwira amazina, muri bande? Murakoze cyane kudutumira kuri Ox One TV. Turabashimiye cyane. Amazina yanjye nitwa Sebineza Abdu. Niyo mazina ababyeyi banjye banyise. Ako kazina ka Abdu se ababyeyi bawe baba barigeze gukoresha amaterime y'icyara? Bamwe nigeze kumva ahantu twigeze kujya kwiga amaterime twakoreshaga ngo ni Alif Al-Jadil. Ibyo bintu sinzi ko bafite amakuru. Mu by'ukuri ababyeyi banjye n'abakristu bavukiye mu itorero rya Gikristo, ntabwo ari abayisilamu. Ahubwo izina muzehe yari nyise kubera impamvu ya Abdou Diouf wahoze ari perezida wa Senegal mu gihe cya kera. Yitwa Abdou Diouf, niko nari mvuze. Benshi bashobora kuba bamuzi, abantu bajya basoma. Yari umunyamujyi cyane. Abdou Diouf yari umuntu muremure wa mbere muri Afurika. Hanyuma igihe navutse rero muze yarandebye aravuga ati uyu noneho we ni Abdou. Naho izina Abdou ryavuye, ariko ntabwo turi abayisilamu, turi abakristu. Abdou urubatse? Yego ndubatse, mfite umudamu umwe n'umwana umwe, umuhungu. Urabone ko ukiri umujene, nibwo ugikora ubukwe? Nabukoze mu 2022. Urumva turacyari urugo rushyashya. Muri aba Jeune Marie ni nkuko uracyari muri honeymoon? Yararangiye. Yararangiye kabisa. Abdou rero ku bwanjye nge nkuzi nk'umuramyi mwiza rwose n'abantu bakunda cyane. Ntekereza ko twanahera aho ngaho kugira ngo abantu bakomeze bagubwe neza. Murakoze cyane. Koko nk'uko ubivuze ndi umuramyi kandi mbimazemo igihe kinini ndi umuririmbyi, ariko si ndi umuhanzi ku giti cyanjye, ndi umuhanzi ku giti cya Yesu. Harimo abahanzi ku giti cyabo n'abandi ku giti cya Yesu? Benshi ndimo kumva bavuga ngo ni abahanzi ku giti cyabo, ariko ako kantu icyo giti ko byaba byiza gakosotse kubera ko twese turirimbira Imana kandi uwo tuvuga ni Yesu. Ego ni byiza ko tuba abahanzi ku giti cya Yesu. Ni byiza cyane. Ubwiti cyabo ntibyokunda. Kubera kuko tukuzi nk'umuramyi rero, kandi nkaba mbona senti imbere yanjye, numva bakandaho tugakomeza tugafashwa tukagubwa neza. Nibyo kabisa. Turabakiriye n'abandi bose badukurikiye mu kiganiro kugira ngo tubane muri iki gitaramo. Ibyo ari byose turaririmba. Dukomeze tunaganire kandi mugubwe neza. Turabakunda cyane. Mbone juru mese ijuru n'isi ya mbere itari ishize, mbona ururembo rwiza Yerusalemu nshya ikayangana. Mbona ijuru n'isi nshya, ijuru n'isi ya mbere itari Yerusalemu nshya ikayangana.
Boni juru, boni juru, boni juru nisi. Ijuru nisi ya bere dani nisi. Onuremo, onuremo bisa. Yerusalemu sha ikaya kana. Imitegure, imitegure. Mesini shura mbaraso Yungara winama Nimitegure Nimitegure Mesini shura mbaraso Yungara winama Nimitegure Nimitegure Mesini shura mbaraso Aje mutwari torero Oya nibigitize Guri anda mubona Guri araje Guri ya Guri ya araje Aje mutwari torero Aje mutwari torero Mana nyiri bihe warabi biduri Amarira ya de warayi duibu Mana nyiri bihe warabi Amarira ya te wayahi duhi bodo Namenye kuto sita gode gane Namenye kuto sita gode gane Mana nyiri bihe, mana nyiri bihe Warami bidurie Amarira yade, amarira yade Warami duhi mundu Mana nyiri bihe, mana nyiri bihe Warami Amarira, amarira ya dewa ya hi tuhi mudo. Nziza cyane rwose iyo ni indirimbo nziza mana nyiribihe warabihinduye arabimpinduriye wigeze uba mu bihe bisa n'ibikomakomeye bitari bimere neza ubuzima bwawe cyane rwose birumvikana ubuzima bw'umuntu bugira page nyinshi yego ko umuntu avuka naho anyura akura ubuzima babwizwe na page nyinshi abari zimwe zoroshye zo kubaho mu buzima gusa nk'ari bwiza akaba n'ubundi bugoye cyane rero ubuzima tuvuga imana ibihe tuvuga imana yaduhinduriye nibyo kuba twara abanyabyaha ariko tukaba twara abana b'imana amen binyuze mu maraso ya Yesu Kristo nibyo bihe tuvuga ngo mana warabimpinduriye bifitanye isano ariko n'abantu wenda bafata iyo ndirimbo bakayisanisha n'ubuzima bubabaje babayemo nibyo nabwo ikabanezeza ubuzima bubabaje umuntu yaba yarabayemo nabwo ashobora kubuza n'iyo ndirimbo ariko cyane cyane dukwiriye kujya twibanda mu buryo mu buzima bw'umwuka kuko nibwo Imana yahinduye cyane nawe mu bw'umubiri byaba byarageze kugenda nabi cyane birumvikana umuntu uko narimuze ngo ubuzima bw'umuntu ufite page nyinshi umuntu avuka ari impumyi kuko uyu mwana avutse ntabwo ababona hanyuma agakura
akagenda gwiza imbaraga nkuko bibiri yivuga ngo Yesu yakuze agwiza ubwenge n'imbaraga niyo miterere ya muntu twese dukura tugwiza ubwenge n'imbaraga hanyuma iyo umuntu ashaje n'ubundi kandi arongera agahuma ntujye ubona kumusaza ajya ahuma ntiyongere kubona n'umwana yavutse kurya vuka ahumye atabona ntago ababona abafite ibintu by'ibihuku maso rero ubuzima rero butangira nyine busa nkaho bugoye bukagenda bubabwiza bukageraho kandi bukongera bukagenda basubira kuko bwari bumeze keri umuntu ashaje rwose urimo uraririmba bikaturyohera ngira ngo waturirimbira kandi karirimba tugakomeza tugafasha Jehova ushizwe juru Jehova oh Jehova uri maniko me Jehova Jehova ushizwe Jehova, oh Jehova, uri maniko be. Jehova, Jehova, ushizwe juru. Jehova, oh Jehova, uri maniko. Iteka zaririmba izina dawe mami sinzawe bakuririmba urukundo wakuze zitatu bikomeye wangore Kukwari uwe mugabane Wale mora nirata Zitaku vikomeye Wagoreye mukiza Kukwari uwe mugabane Wale mora kanisa ngira ngo bazaba baririmba bagahagarika bagatera komantere bagasubira bakiyongera bagasubira bakiyongera n'abari gusimba bagasubira bakiyongera cyane kabisa kandi biriya bintu ni sawa ibyo bintu ni byiza kwiyongera biremewe iyo ndirimbo rero usubira nawe wisubiremo biraryoshye ni ibintu bimeze neza cyane abantu kwiyongera biremewe biremewe rwose kweri kabisa iteka zaririmba izina jawe mwamiyo sinzawe bakuririmba urukundo wawuze zitatu bikomeye wangoreye mukiza kukwari Zitaku,
kuganira rwose biremewe ko umuntu yavuga ngo haleluya biremewe kabisa haleluya sema haleluya amen uranejeje cyane kandi biraza gutuma we ndambura nibyo mvuga ariko byose biri kuberaho kugira ngo dukomeze twishimire imana tuganire tugubwe neza ariko barimo barakwikiriza sinzo numvise no ngwino hano umusore ngwino hano nawe rwose numve ngwino hano wikirije neza cyane subiramo ko yararirimbye twumve cara hano ku ruhande rwanjye rwose uri numvise ijwi ryawe numva urimbye neza cyane ah yararimo aririmba indirimbo ivuga ngo Jehova ushizwe hejuru Jehova oh Jehova uri mani kome Jehova Jehova ushizwe joro Jehova oh Jehova uri mani kome wakwisubira rwose umukoze neza cyane nimwumva ko nari numvise ibintu bikomeye uramuzi se ah ntabwo muzi uyu ni umushwa wanjye oya kuta mubwiye ngo yivuge ariko yivuga oya nagende ntacyo ariko wenda we wamuvuga yitwa Mugisha David ego ni umushwa wanjye oh rwose aririmbye neza cyane kandi sinjya mubona wenda hano hanze aririmba bigaragaza ko hano dutuye dufite impano nyinshi zitandukanye nyinshi cyane kandi abahanzi bose batuye Australia n'ahandi turabasuhuje kandi abahanzi bo muri Australia bafite umwihariko wabo anagira mbagarukeho kandi tubashimire cyane barakora umurimo mwiza Imana iba umugisha amen nyangerageza gufata nk'indirimbo zabo ibyo byose ngafata nk'agace kamwe nyine numva nyine kamfashe kandi bose nkagerageza nyine kuziga nkazimenya rero turabashigikiye cyane kandi mukomerezeho mukomeze muhimba indirimbo nyinshi muziki kuramya bizamuke bigere mu rwego rwo kubashigikira mu rwego rwo hejuru duce duke wabuze twindirimbo zabo urakoze cyane uko warubivuze mu ndirimbo z'abahanzi ba hano katuririmba indirimbo y'umuhanzi bita Kagame Charles Imana imuhumugisha atuye Kofsaba afite indirimbo nziza kandi Imana imushigikire muri byose hari indirimbo nagaragaye muri video yayo abantu bagiye banambaza ngo se indirimbo bimeze gute mwarayikoranye oya ntabwo twayikoranye ahubwo twagiye muri video nk'abaramyi bagenzi be kumushigikira rero n'abandi baramyi baje babikora muje mushigikirana cyane Mwana wanjye ni wumvise gukomera uzibuke Dawidi wabayeho nta n'umukozi Mwana wanjye nubona ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye Mwana wanjye amashi uzibuke Dawidi wabaye bonano mukuzi ubona umwana wanjye ubona ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana y'abandagaye mwana wanjye mwana wanjye niwumvise gukomeye
amashi uzibuke byagiye wabaye umwami mukuru ubonaho Mwana wanjye kubona ubuzima bugenda neza hindura isengesho ryerekeze mu mihana yabandagaye Aleluya indirimbo nziza yanditse ibintu bikomeye bikomeye kabisa indirimbo ibamo amagambo akomeye cyane ibintu byiza hanyuma uwundi muhanzi waririmbye nawe ukagufasha hano ni benshi ibyo ari byose indirimbo zabo ntago twazisubiramo zose ngo bose ngo tuzimare ni benshi abahanzi ba Sankara ba Merci ba Gikundiro Chris n'abandi ari indirimbo ya Gikundiro Chris nawe Imana imuha umugisha fata kuri piano twumve iravuga ngo igitondo kizarasa ijoro ritahe ubayeho mu bikanitahe uzagwiza ubwenge ugwize neza ubayeho Imana imbabazi ntamagaye wese ndamwibaba gutegewe amaboko umutima ubabaye mwiboro ubwiremo igitondo kizarasa ijoro ritate ubayeho uzagwiza ubwenge ugwize neza ubayeho ubikarikaye Imana imbabazi mpamagaye wese ndamwitaba nizere ko abantu barimo gufashwa cyane n'izo ndirimbo ndetse mukomeze no gushyikira n'abo bahanzi bacu dufite rwose bandika ibintu bikomeye kandi byiza cyane bandika amagambo akomeye rwose kandi meza ubwo numva wakomeza ukadutaranisha noneho uyu ni umwanya wawe tuguhaye urubuga rwose indirimbo zose wumva ushobora kuturirimbira uzikoreho kugira ngo abantu bakomeze kugubwa neza ndagaruka hano turi hafi gusoza ikiganiro arakoze cyane Hallelujah yo Hallelujah Yahindutse byiza kubera Yesu Kizera kwacu washimangijwe yo Kuko Yesu ataheze mu gituro Cyabihe byose yashariraga yaryoheshejwe n'amaraso yiwe kwizera kwacu twashimagijwe nuko Yesu ataheze mu gituro Shingiro, yo mure zero, we take a
Turabana,
Abakene bari bararuhijwe ukwiruka inyuma y'intungura wabatambyi babahogere bezwe bahumanuke abakene abakene bari bararuhijwe ukwiruka inyuma y'intungura ukwiruka inyuma abatambyi babahongerere abatambyi babaho beze beze bahumanuke abakene abakene bari bararuhijwe ukwiruka inyuma y'intungura ukwiruka inyuma y'intungura abatambyi ngo babahongerere abatambyi babaho
kabisa. Amina. Tuvuge ngo amen. Amen. Kongere kandi tuvuge ngo amen. Amen. E Mungu wa majesti. Wewe unaona tukuka. Se numva mvuze icyo mvuga kuri wowe amagambo yashize ndumva ntacyo kuvuga sinzi ko no gusezera abantu ndi bubishobore ariko rwose akaryoshe baravuze ngo tigahera mwitama turi kumwe n'ubutaha nkuko mubizi ndu wanyu umuhungu wanyu cyane akaba n'intumwa ya rubanda murakoze murakarama ciao ciao.